uretse ko nakoze ubukwe icyo giseke bahaye undi ni mama bakabaye baragihaye iyo tuvuze ku babyeyi nyankunda kuvanga hari bikomere bikira n'ibikomere bidakira wiga kubana nabyo neno wanakizwa umwuka wera akabigusindagizamo sinzi niba ubyumvishe nabayeho nshaka umuntu naruhukiraho Gerard ndamubura uwo ngo dushyiriye ibiryo nabishe bari umunabanje babarunze amabuye babarunze iki amabuye bavuga ati mwici izo nzoka nizikura zizabarye kari umuntu gashiki kanje kari gafite imyaka itandatu kari umuntu kanje kari gafite imyaka ine baturunda amabuye dutaka tuvuga ngo mutubabarire nidukura ntago tuzaba inzoka ngo tubarye abo nibo tujye muri ibyo kurya aho bafungiye kuri komine abo tujye muri nabishe sogokuru bamuciye ibitsi ndaje iki kintu cyumva baraza bafata sogokuru baramukurubana nibajyana ngo bakubite mu mutwe ngo yume bamuciye ibitsi nk'abarajyana ari ndashira mu mwuka ari ku gasozi ava mama arasara mushira uwo ngo niwe tujye muri numva atangiye kuvuga n'ijwi rituje ry'impuhwe nyinshi ngo nabanye na so iso yangiriye neza abana banjye bari hiye amashuri niwemeruka gushyingira ne wamushyingiye nibakwica barakwica nabi reka nkwituri neza so yangiriye nkwice vuba vuba yumva aricyo yanyitura uko ijoro ziki ijoro riceceka mana turagushimye watwongere igihe cyo kubaho namajeri agaceceka namajeri aya majeri ijoro riraceceka nta kintu gikoma hashize nk'amasaha nk'abiri atatu gutya ibintu byose byacecetse nibwo nahagurutse numva igikowe ne nambaye numva kirahoroba urumva no kuba umuntu atarya noneho kikubisemo na bya bisogure kiri kunyerera nkuru uri kivovo cy'insina ngira ngo mpambire kivovo cy'insina kibona nahari inzoka nkuru iyi tinyura mu kiganza isohorokamo ibintu byose byari byarahahamutse ubundi se ari kubirya iki rero umuntu yabonye byinshi uretse Imana yongera iminsi yo kubaho reka mvuge ngo Imana ndayishimye turi kumwe na pasteur niyo shuti Theogene tukunda kumwita ngo ni nzahuke ubuhamya mwabibonye ko bukomeye cyane ikiganiro cyacu gitangira nizere ko muri hafi kugira ngo tubashe kuganira nawe n'umugabo ufite ubuhamya bukomeye cyane kandi buza kwigisha benshi cyane by'umunsi ku wundi uko tuganira nkuramo isomo ry'ubuzima ikaze mu kiganiro pasteur twishime kubana nawe muri iki kiganiro cyacu inkuru yanjye uyu munsi rero ndifuza kumenya uwundi ko dukunda kukumva bakwita ngo inzahuke wakuze ute wabaye mu buzima bumeze gute reka duhere mu bwana bwawe ubundi iryo jambo inzahuke ni ijambo undi tubona muri bibiliya Samweli ngo ashinga ibuye aryite Benezeri mu gitabo cya Samweli aryite Benezeri ngo yaratuzahuye na bugingo n'ubu hazahuka rero bari barazahaye kandi umuntu azahara burya mu buryo bugeze kuri bitatu hari ukuzahazwa n'amateka kuzahazwa n'igihe no kuzahazwa n'ibyaha ibyo byose rero byaranzahaje niyo mpamvu abantu kenshi cyangwa nkunda kugaruka kuri iri jambo rivuga ngo aho ugejeje mana ukorambaye ngushimiye kuko aho tugeze ni Yesu ariwe watuzahuye atuzahura mu mateka atuzahura mu minsi aricyo gihe anatuzahura dukura mu byaha turamushima ko natwe turi abantu bo guhamya izina rya Yesu nawe yakuzahuye mu mateka amateka yameze gutunda wakoze wavukiye hehe karyari uvukiye hagana he uvuka mu muryango umeze gute na mama avuka ibutare mu cyahoze ari Shyanda ubu ni akarere ka Gisagara data avuka mu karere ka Kamonyi hariya mu gacurabwenge ko bahuye ntago nabimenya byumva ntago ariko namenye ubwenge sanga naravukiye nta mu mujyi wa Kigali mu Biryogo mvukira mu muryango mwiza ufite uburyo ufite ubushobozi namenye ubwenge sanga wacu dutunze imodoka njya nkunda kwanga abantu bari muri uru Rwanda mbere ya Jenoside n'urugendo nkunda gutanga
uyu mujyi wa Kigali hari ibigo bitanu byigagamo abana b'abakire. Hari école belge, école française, appel ugunga kan Kigali na apape. Abantu bari bahari bambwire ko mbereshe. Hajya ku ishuri n'imodoka ari hagaruka n'imodoka. Wigaga ubuzima ari ubwo ngubwo. Nigaga kuri apape n'ubwo ubuzima ari ubwo ngubwo. Kwajya mu cyaro abantu mu cyaro bakarwanira kunkoraho kugira ngo bumve ko nakana k'Ikigali kavuga ariko navugaga nk'abandi nuko navugaga uburimi bakagira ngo niko abanyakigali abanyamujyi bavuga bavuga naratemberejwe mu maparike mu mahoteli ubuzima ari ubuzima nagize imyaka 10 ntazi kwiyoza atari uko ndi debile cyangwa ikigoryi ahubwo kubera ko mu rugo hari abakozi baranyuzaga nkagwa igikomo bakinkubitiye ibintu nk'ibyo ngibyo bandirimbira bantetesha ubuzima rubwo ariko nyankunda kuvuga ngo umubwirize yaranditse muri Bibiliya ngibyisi byose ni ubusa niho kwiruka inyuma y'umuyaga ibintu byose birashira genocide yakorewe abatutsi mu 1994 iyo ngezonjya nkunda kuvuga ngo ibyo ni ibikomere by'amateka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 intwara umuryango data abo tuvukamwe igisekuru cyose kirazima uretse mushiki wa papa wasigaye uwo ni uriwe yari mukuru kuri papa no barahari shima imana sinabivuze ntangira ariko nange ndumugabo gera ndumugabo cyane mfite madamu n'abana batatu tugiye kubona n'undi wa kane imana ishimwe ku muryango wacu tazimye ubu hari amashami ari gushibuka ari amashami ari gushibuka umukobwa umwe n'abahungu babiri urumva rero ibyo bikomere bya genocide nibyo byankomerekeje bituma ninjira mu buzima 95 kuzamura 94 genocide irangiye bwo mu muhanda nibwo ninjiye mu buzima bw'ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge biranyangiza tukajya turara tubyina urumva ntangira no gukorera amafaranga icyo gihe nari umuntamba noza imodoka ariko nta burere na undeberera nta mubyeyi uhari aho niho ninjiye mu buzima bwo kwangirika nanone mbitewe n'agahinda nibyari bimbayeho niyahuza ibyo biyobyabwenge ariho nshakira amahoro ariho nshakira ubuzima ariho numva umunezero wanjye uri tukatubyina amabuwate donowe abantu bazi cosmos 97 turabyina tumanukira matimba ya mbere ya kabiri aho bita kaninjano kumuhima kaninja kari kave abagani ruhande rwa Okapi yitwa Casablanca abana bari bavuye BJ tukarara tu katatumanukira mu myembe Sodoma Mijina aho serike ibyo byose nkabinyuramo nta kindi kibi nari ngaruka za genocide mbonye uburyo mbonye amafaranga nakwibuka ubuzima nakabaye ndimo cyangwa iyo mbafite ababyeyi amahoro tukashakira muri ibyo ngibyo ariko shimira Imana yasanze aho muri ubwo burushyi nyuma yawo umwaka wa demiri nibwo ubuzima bwakaze kurusha kuba bubi cyane ubwo aho ni uguhera Rwanda gisi icyo gihe niho nabaga turamanuka duca mu rugunga twoza imodoka abantu b'icyo gihe bareta banyibuka 97 kuzamuka kugera demiri tumanukira mu kinamba cy'abagana mu Kanogo aho bitaga kwa Pejo manukira ku Munyinya nisanga kwa Blaza ku Ndagara noneho ngerewe nararangiye hano Puwaruru ngangika muri pipinyeri cyo bita kugangi kubuzima ari ubwo ngo imbere ya Stival abantu bakure muri Stival baranze ugize gutya rero ubwo mvuguzima byanze kunze no buzima butoroshye nge ndajya mu mwanya wawe ndabyumva cyane ariko ntabwo nabyumva cyane nkawe wabibayemo icyo gihe byemeze urumva icyo gihe uburiye mama rimwe buze papa bo byose urabibuze reka tujye kumuranga mutima yawe icyo gihe warufite kugira na wa wundi navuga ngo wabiciyemo atugisanisha nibyo waciye mu buryo waje kwivamo mama icyo gihe umutekereza tujye kuri mama upfaka umeze uta umutekereza ubundi umwe yaravuze ngo akabura nikaboneke ni mama w'umuntu nge natinze gukurikizwa nageze imyaka 10 narabona muri umuna wanjye urumva narateteshejwe mu buryo bwose bushoboka mama ibyo yagomba kunkora byose arabinkoreraga none mubuze akanya gato arancitse arigendeye data nawe nuko nguko ubundi ari ibintu utabona uko usobanura ubuse nkubwire ngo naramutekerezaga nkarira ubuse nkubwire ngo
nindi utera imbabazi se ibyo nibyo wibanira nabyo kandi uretse n'ubu ngubu nicyo gihe kuvuga ngo narimo ubuze ndi ku mihanda nibutse ko nakoze ubukwe icyo giseke bahaye undi ni mama bakabaye baragihaye iyo tuvuze ku babyeyi nyankunda kuvuga ngo hari ibikomere bikira n'ibikomere bidakira wiga kubana nabyo neno wanakizwa umwuka wera akabigusindagizamo igikomere cya genocide ni igikomere kidakira ni igikomere umuntu yiga kubana nacyo undi umuntu akwirukanye ku kazi abagukomerekeje yubonye akazi icyo gikomere kirakira umuntu kwirukanye mu nzu y'ukodesha yarayiyubakiye abagukomerekeje bitewe n'ijya kwirukanye n'ubuzima ubayemo iyo wubatse yawe icyo gikomere kirakira ariko igikomere cya genocide ni uruhererekane n'icyo umuntu abana nacyo nta uzaza guhemba nk'ubu tubyaye gatatu nta muntu uraza kuduhemba ntawe urumva madamu wanjye nanjye ubwawe bw'ikimuge kandi buka ko ndi pastor bivuga ngo umukristo wanjye baje guhemba asaba yuko njya mu birori byiwe wabyaye kandi akaba ngo pastor uzane na mama pastor turajyana abo nibyo bari gukorera uwo mubyeyi wabyaye nk'uko nawe yabyaye wabyaye gatatu atarabikorerwa abana banjye mu buzima bwabo tibazigera bavuga ati nyogokuru ari we mama urumva ni igikomere cyuri ubu baracyari bato ariko ubu nimamara mara kwigira imbere bazajya bava mu mavakansi nibajya ku ishuri abandi bana bababwira ati twavuye kwa nyogokuru twavuye kwa nko twavuye twavuye hana abana banjye bazajya bambaza ati se kwa nyogo ndagenda nkabereka ibisambu nyina aho ngaho hano hari mu rugwego baracyari abana ibyo mbabwira nibabyumva urumva ni igikomere cy'uruhererekane icyo ngicyo rero wigukubana nacyo ubundi umunyarwanda yaravuze na umuhanga yaravuze ngo umunyabwenge n'usekera imbere y'ushaka kurira hari ibyatubabaje hari ibyashatse amarangamutima yacu y'amarira ariko tumaze kwibaka no kwakira Yesu tubasha gukomera ubwo tugakomeza n'abandi atari uko turi gushiriramo atari uko ibitumara bibuze ahubwo ni ugukomera biragoye cyane ibyo bintu kubyakira kumva ko wabuze umubyeyi wabuze ababyeyi none ukabura icyarimwe ntuzi uko wifata ntabwo ufite ubigufashamo ugiye ku muhanda kugira ngo ubashe kubyifatamo icyo gihe nta gake watekerezaga by'umwe ku babyeyi bawe wakumburaga muri cya gihe ubabaye kumva ubuzima buranze handi no kubyuka mu ngangi umva bitagishobotse none ni ibintu bigeze nko kuri bibiri najyaga nibuka icya mbere nibukaga ambiance mu rugo biberagamo ndabyibuka hari somo kera twigaga ryitwaga ibidukikije ni somo twigagamo ibinyabuzima tukigamo amaparike twiga nko kuri parike Akagera harimo lakema harimo inzovu harimo iki nagera mu rugo heta mvuga ati papa twize kuri ibi n'ibi biba muri parike Akagera ndashaka kubireba nkiriza nakwiriza nyine niba nta na gahunda bakahita bategura gahunda yuko tuzasura parike Akagera ibyo bintu rero mu bintu bimwe najyaga nibuka nkakumbura n'ambiance y'ubuzima papa yamaga mu buryo bwose bushoboka icya kabiri njya nkunda shima n'Imana yampaye umwuga wa papa nka ukomeza w'ubushoferi njya nibuka nyiri umwana ko najyaga nicara mu maguru ya papa hafata kuri vora urumva mu myaka itanu gutyo itandatu haba nicaye mu maguru ya papa hariya ahahoze kuri radiyo Rwanda tugakata CH kanjya mbikurura hagenda nka ntwaye nanjye ku modoka ntwaye ku modoka none shimye Imana yuko nanjye umwuga wa papa w'ubushoferi ahari aharuhukiye arabona ko nanjye ndi umugabo nanjye ndi umushoferi kandi Imana yampaye kumenya imodoka kabone nubwo waciye mu bikomeye papa akaba wenda aho yakureberaga niba tureba yaravuga uti umwana wanjye azavamo iki ntahari azavamo iki ibibazo yahuye nabyo nta muntu ariko uyu munsi tewe uri umuntu ukomeye cyane navuga ngo ubere urugero n'abantu benshi pe k'umuntu wazahaye uyu munsi ushobora kuzahuka bitewe n'ubuhamya bwa Tewo cyane cyane nk'iki kiganiro uze kubyumva neza Tewo rero mu rugo icyo gihe ubwo urumva muri abana bato cyane dushushanyirize mu rugo mwabaga mumeze gute papa na mama mukina byemeze gute
urumva papa yabaga mu rugo gake kuko yari umushoferi w'amakamyo yakoze no mu sosiyete ya leta bitaga uprovi abantu bakuru bari wiyite bayibuka yari y'ubucuruzi bagiraga amakamyo ya Fiat ndayibuka afite kabine y'umweru bodari umutuku orange gutyo umutuku n'inyuguti z'umukara mu mpande ikamyo papa yatwaraga ndayibuka yari ifite nimero gatandatu ya Fiat urumva yahoraga mu masafari yabaga mu rugo gake nabaga ndi kumwe na mama umunezero ari umunezero ubuzima ari ubuzima mama yari umuntu ufukunda ambiance urumva umukecuru uvuka ibutare yari umuntu wa ambiance cyangwa ndabyibuka iyo mukura yakinaga nanjye umacha narayirebaka mama yafanaga mukura papa gafana Rayon Sports urumva mu rugo habaga haragasha gusa ariko bwari ubuzima bw'umunezero butumye nongera kubyibuka ikindi nibuka cyabaga mu rugo n'urukundo rukundo mu buryo budasanzwe iyo papa yavaga isafari wasangaga mu rugo hateraniye abantu baje kumubwira ibibazo ibi nibi akabikemura ibyo ashoboye muri 90 ubwo ingabo za FPR inkotanyi zatabaraga igihugu nibwo abatutsi birukanwe mu bigo bya leta ndabyibuka icyo gihe nibwo papa nawe yirukanwe muri provia ndabyibuka twicaza muri salon yaravuze ati bana banjye akazi karahagaze kubwa impamvu zinize we yari mukuru yarazi ibintu uko bimeze abibona uko biri igikintu nese ntekereza ubuti sinzongera kugenda muri cya gikamyo ariko nk'umuntu wari umaze igihe afite uburambe mu bintu by'amakamyo yese atangira gutwara amakamyo ajya hanze muri Kenya iyo yavaga muri Kenya rero tugiye gupakira ibintu majerwa yakuye isafari hiligisi yuzi wasangaga abantu b'abaturanyi batoye umurongo baje gufata ibintu abo muri famiye buri muntu azana ikibazo cye mpamya neza ko n'urukundo afite uyu munsi rwo gukunda abantu si urw'uko nyijijwe gusa nibyo nonse mu mashereka y'ababyeyi banjye mu rugo rero hahoraga ibintu by'umunezero by'ibirori ibyo byose ngenda mbyibuka njye bituma nibaza uko byenda kose tugira inshuti inshuti twumva ko naho twaba tutari zazariberera abadukomokaho cyangwa bazadukomoka abana bacu cyangwa nabazakomoka no kubana bacu niko twumva inshuti nanjye ku giti cyane mba numva inshuti yanjye nita ko ari inshuti iramutse igize ikibazo byanze bikunze ntabwo umwana we yagira ikibazo namufata nk'umwana wanjye papa yakuye afite inshuti abana na mama wawe kuki wisanze ku muhanda kuki wisanze ku muhanda kandi izo nshuti zari zihari byagenze izo nshuti harimo imwe yangiriye neza sanze mu kinamba iramenya sinamumenya hanyuma n'akazi akazagaha abandi atari uko akanyimye kubera ubugome ahubwo yanze kunkoresha mwogereza imodoka arampamagara yari yokeshe burushete n'ibitoki arambwira ngo ngwino urye ndaza na peti ndarya arambwira ngo nubwo utamenye ariko nje nakumenya umunsi wavukaga nari umuboyi w'iwanyu iso yaje kunkura ku kazi k'ububoyi kera muri 82 niyo mpamvu utamenye aranjyana mubera umukomvayeri anyigisha imodoka amfasha kubona perime ubuzima afite ndabukesha so na wanyemera nka gukura mu kinamba nka kujyana iwanjye hakwituri neza so yangiriye iyo ngezanga njya nkunda kubwira abadukurikiye nkavuga tujye ugira neza wigendere inzira nibwira umugenzi n'ubwana wese batakwituri neza wagize ariko hari igihe umwana we yazatambuka wasize ugize neza urumva musaza yarashaje ariko uwo yagiriye neza mu boyo mu rugo niwe untoragwe yanyuye ku muhanda anjyana iwe mu rugo akora ibishoboka byose ama ibyari ngombwa kuma ariko kuko nari naramaze kwangirika amaze imyaka 2 ku muhanda ni njye wamunaniye nigarukira ku muhanda ngaruka muri ubwo buzima bya bikomere by'amateka bigira gute birankurikirana kuko nari naramaze kwangirika ariko umugabo yarangije urugendo muri iyi si yaje kwitaba Imana ariko nyavanga Imana imuha umugisha yibutse neza data yamugiriye naho abandi ni ba bandi mu bana ariko mukiriho ugirira neza ndakayimwitura abagira Imana nshimye ko uwo yabyibutse nakubwiye ngo dutangire ari naho wajyaga aribo bana bigusabye yakubona 9 6 9 7 5 tuba ati n'umuhungu wa gasongo data bamwita gasongo
ari umugabo muremure w'umusore n'umuhungu wa gasongo ya gasongo twarabanye ndamwibuka mana we twakoranya amasafari urahibuka amwe mu rugo ndahibuka ebantu uzasura uzadusura wagere ubwo bagatangira kugucunga nawe ukase bakagucunga bitewe n'ubuzima uri mu gato baterekane subira imihanda ubuzima bwanje ni imihanda rero bamwe baratwi ega ari nibyo imitima ibibashinja bigatuma bakugendera kure byanze bikunze abantu n'abantu tugira intege nkeya mu buzima bwacu bwa buri munsi ni kinavuga ngo uvuga ku bantu iyo utekeje uburyo abantu bakubaniye abantu babanye na papa uburyo nabo bakubaniye cyangwa batakubaniye ufata gute abantu Theogene umuntu ni umuntu mono reka ngarikira umuntu ni mugari umuntu museka nonaha abaga gusa umuntu yabashaka kumenya weheje kuzabumeze yaba muzima ariko kuko imana iduhisha ejo hazaza Gerard umuntu ni umuntu ndabyibuka umuntu umwe yanze kunkingurira ncumbikiye ndakomanga baryama kari cyo gihe nkomanga ku idirishya nca kubana be ndakomanga bose ntihagira n'umwe wumva Gerard kandi narabumvaga ndara muri wese yabo mu gitondo masaka umugabo we n'umushoferi mu masaka umasohoka agiye ku kazi aje muri toilette ndasohoka araza ngushanga urimo hano ati nsohoka muri toilette nicara ku muryango wayo ajya muri toilette arongeragaruka yinjira mu nzu arakingana njya asubira muri toilette buracye bariho nanjye ndiho none ndumva byanze kunze umuntu ni umuntu hari abantu batwiciye hari abantu batwishe hari abantu badukijije abantu n'uyu munsi tubana nabo muri abo ngabo nyine muri abo ngabo navuga ngo bakugiriye nabi harimo n'abice bisha ababyeyi bawe n'umuryango wawe uramutse ugize gutyo ukabona nk'umuntu wishe umuryango reka tudusubire kuri Theogene wo mu 95 96 Theogene 95 96 yebona wa muntu wamuvukije uburenganzira bwo kuba umwana mu rugo ufite papa ufite mama ufite buri kimwe cyose nkuko bari barabyubatse ukisanga ahantu iyo uramukubonye umuntu wishe abo babyeyi bawe akica inzozi zawe akica ubuzima bwawe umvaga byagenda bite ngira amahirwe yo kuba shangazi uwo mushiki wa papa wasigaye yarakijijwe mbere ya genocide yabaye ari umukristo genocide irangira akiri umukristo mwiza akiri umukristo mwiza kandi ufite izindi mbaraga yamamya ko ari imbaraga z'imana maze guhura nawe urumva nakisenge neza ko yari abonye yari azi ko asigaye wenyine yarambwiye ngo umwana wanjye shimye imana ko ukiriho umuryango utakizimye byanze bikunze uzabyara arapfukama n'umubyeyi ugira amarangamutima abatuye mu karere ka Kamonyi irukoma ni umukecuru bita Shuti akunda kwa ngo Shuti Abraham umusozi wose akare kose yitwa Shuti ubwo misemo wabwira abayisa bamumenye asengera muri EPN arambwira ati mwana wanjye imana ishimwe ko wasigaye nari mfite inzozi imana yari yarabimbwiye ko hari uwasigaye none turabonanye arambwiye ati ndagira ngo tujyane kuri komine 96 tujye kubabarira batwici kandi tujye kubabwiriza kandi si tujya kubabwiriza gusa turateka n'ibiryo tubibashyire uwo ngo dushyiriye ibiryo nabishe barumuna banjye babarunzeho amabuye babarunzeho iki amabuye bavuga ati mwice izo nzoka nizikura zizabarya kari umuntu gashiki kanje kari gafite imyaka 6 kari umuntu kanje kari gafite imyaka 4 baturunda amabuye dutaka utwo twana turumuna twanje tuvuga ngo mutubabarire nidukura ntago tuzaba inzoka ngo tubarye abo nibo tujye muri ibyo kurya aho bafungiye kuri komine abo tugemuriye nabishe sogokuru bamuciye ibitsi ndajya nicyo kintu cyumve shangazi yaragiye kumurwaza genocide itangira niramwe ati waretse tugahunga ko
ko ibintu bitameze neza aravuga ati ntago nirirwa njya kwirishikwisha nitanu n'icyenda baraje mbahinka ngo ni minsi rusinitse n'ubundi baraza mbahinka we yumva karuko ngo baraza bafata sokuru baramukurubana nibagenda ngo bakubite mu mutwe ngo yume bamucibitse nk'abarajyana ari ndashira mu mwuka ari ku gasozi ava mama arasara mushira uwo ngo niwe tugemuri tugenda rero turi mu murongo w'abagemuye bamwe akavuga ati yo kecuru baramuroze none nakisenge neza kabonye nako bibaye uko nguko tukagira kuri komine tukabasaba kabaduha kabanza kabaganiriza ijambo ry'Imana mwihane turashima Imana twera turinze ko namwe ibyo mwakoze ni mwihane tukabaha nibyo kurya twabagemuriye urumva uwo ngo ntiwabimuhanga birye abavuga ngo haba hari ibyo washizemo mugemuri bikaba ngombwa ko dusangira nabo ugakora ahantu hose ku isahani kugira ngo abone nta kibazo akabirya ariko akabirya ataruka nakize ku mutima byibuze ijambo amubwiye nuko abo umutekano bari ku muryango ariko byibuze ico kigano turi kubakorera kiri kubahindura urumva nawe ubwe ntarakira kandi twa twamuzana njye nkunda kubwira abantu uje gerageza utanga imbabazi kuko mu gutanga imbabazi wowe ubukize ahubwo usigana ikibazo n'uwahawe imbabazi atagize mu ruhare nkangure n'abantu nanone kugira uruhare rwo gusaba imbabazi genda guha imbabazi ko nubundi nintaziguha ntacyo ngukoraho ariko kuziguha njyewe ndi bukire nduhuke umutwaro nkuture wo guhora ngutekereza ukundi ariko wewe uraba ari umuzigo kuri wewe kuko wakiriye imbabazi utagize mu ruhare iteka ryose uzahora wumva kutababariwe hari ibintu kumva biba bigoye byanze bikunze byanze bikunze ugize gutya nyogusenge akubwira ko ugomba kujya kureba abishe papa abishe mama abishe abavandimwe bawe usigaye gutya iryo joro utarafata urugendo amukubwiye ko ugomba kujyana nawe mukajya gusura aba bantu bishe nabi urubuzo umuryango wawe watekereje iki wari umeze gute icyambere byabaye nk'ibingoraho ariko mpamya neza ko kuko byari mu mugambi Imana Imana yampaye imbaraga hakiri kare yampaye imbaraga zo gukomera erega reka nongere mbigusubiremo Gerard uretse Kristo wadushoboze ariko kubw'umubiri inyama n'amaraso nari nibyo ndi kukubwira Imana yetse umugambi yari mfite wo kuba nzakomeza abandi mu gihe nk'iki ngiki ikabishoboza kugira ngo igwize ubuhamya bwo kuba nakomeza abandi mu gihe nk'iki ngiki ariko najya nkubwira nicyo narengezeho nkubwira kubw'inyama n'amaraso ntago wabikora Gerard ntago wabikora byashoboka gute umuntu akubwira ngo uyu niwe wishe muri umuna wawe umuntu akubwira ati mushiki waso aho yari yarashatse barabafasha abashyira mu nzu babaha kiyoda ku ngufu babatwikira mu nzu n'imbwa zabariye zarasaze uwo muricaranye gutya bamuguhaye wamugemuriye kubw'inyama n'amaraso ntibyashoboka ariko nabikoze kubera mukecuru nasigaranye nese icyo gihe wumva gutabaruma uta muri we wumva gumeze ute tujya mu yindi si ntabasha kugusobanura muri aka kanya kugutekereza byinshi ariko nyine bimwe nakubwiye ngo Imana kuko ibigufiteho umugambi w'ibyo iri kuguteguramo uburyo iri kukubaka iguha imbaraga ugakomera erega na Yeremiya yarabivuze Yeremiya yaravuze ngo urashuka nkashukika niyo naceceka kugira ngo ntanura ngo mvuge ibyawe numva umuriro ugurumana mu magufwa yanjye mu yandi magambo Imana yankoresheje ibyo ngibyo njye namukecuru kugira ngo uyu munsi wa none mbe mfite icyo mbwira abandi uwo bavuze hari igihe umuntu asanga muri biro ati kanakamereye nabi aranzengereje aramvuga anyirukanishije ku kazi ati pasta ati numva mwanze hamureba bakwirukanye ku kazi uramwanze ubu se nje wanyiciye umuryango ko namusanze nkamubabarira ariko ni mu mutima ntago nabimubwira urumva rero mbasha kumukomeza kuko ari igihe nanjye byabaye ngombwa ko nikomeze ntiwakomeza abandi wowe utakomeye urumva rero ni urugendo ni ishuri ry'Imana ibyatubayeho byose ari amateka yatubayeho byo twanyuzemo nyuma ya Jenoside byatubereye ishuri ryo kumenya uko twitwara muri ubuzima bwa none no kumenya uko dufasha abandi icyo gihe ntabwo amarira kubanye menshi
Yera hara marira zana ataz. Urarira. Hawesi urarira nde. Hari ugushinzwe se. Hari ugushinzwe. Nta ugushinzwe. Ikiniga kiragufata ukenda guturika. Isika kubana no. Aho wicaye kumvuri muri muzunga nyine. Ariko kubera urukundo rw'Imana Imana ikakugara mu bumuntu uva mu isi kamera ku buryo ufite nk'ikintu aho ngo nyine ari kugusubiramo kandi we nari fiyeri ndizera ko mwababonye si mwabonye se amakuru ndayafite ko mwababonye ari kubyo ari nduvuga uwo nguwo watwisha abana ndizera ko mwabonye amakuru ndayafite ko mwabonye ni mwababonye se yego nyine sibari hariya na ibazere uwo muntu kubwira gucyo kamwari kubwo wakijijwe koko kandi ukuri nubwo wakoze ibyaha uzanirwa ibyaha wakoze ariko nukizwa tuzabana mu uwo mutima mu gikuri wakura gahe uwo mutima n'uw'Imana ni Imana iwuguha ndakubwiye ngo uri mu buzi uri tibibaho nibibaho nta wagira uretse Imana iwugushyiramo bitewe n'icyo ishaka kugeraho nese ubwo urumva abo bantu navuga ngo Baba himukiye mubageze imbere uri kubona ukuntu bari kukwishonguraho reka tube tuve uko Imana yabafashije tujye muri ya kamere muntu yari kurimo kamere muntu ntabwo wumvaga ikurenze kukumva nawe wakora ikindi kintu kirenze icyo bakoze byaba rwose byaba uretse gufashwa n'Imana ikagukaruma kari gyureba umuntu shiri mbabazi ukabona ntaza keneye kabona ntaza keneye ahubwo ukabona ari hafi kukurusha uburakari ukabona warashaka kwisubirira gereza urumva urimo uratindana nawe urambaza ibiki icyo gihe bari bakina bihiwe urumva ukona ahubwo watinze mbwira ibyo umbwira vuba ninjire hasi neno nkuri iki koko neno shangazwe na bwa burokore bwinshi no kuba kuza mbimaze mije hajya muri amukeco ariko nkumva nanone sinamubabaza niwe mubyeyi ngize gute sigaranye abitwara gake utubwe ko abavandimwe bawe uburyo babishe ntabwo vrema ni ibintu ndengakamere na genocide musange ni genocide ni ndengakamere hari byo wabonye nabonye jera nabonye byinshi maso yanjye yabonye byinshi uburyo bukomeye nabonye byinshi genocide yabaye naragiye gusura mamudogo kimisagara nahabone ibishya byinshi no muri umuntu w'umugabo wa mama mudogo yaje kuntwara ngo ajye kunyica ndwanira na mukuru we anela grenade ntiyaturika ari muri umuntu w'umugabo wa mama wacu onari nihishe urugendo rwo kuva hariya kimisagara kugenda kugera mu Kigali inzira y'umusaraba ubwo nagendaga inzira nyine igane umuntu yagendaga atazi yagana kuri Nyabarongo nahaboneye byinshi ngeze ku Kamonyi masanga intera hamwe ifite ubuhiri wumva cyari giri cy'abantu bari kugenda mu bantu bavuye muri umujyi nyuma ndimo sanga intera hamwe ifite uburi biriho imisumari bwuzuye hamarasetsa agashoka gato mu mugongo imbonyi iramenya iravuga shana uri umuzukuru kwa Dionizi n'ubwoba ndikiriza arambaza se ugiye he ngiye kwa sogokuru arambwira ati nta muntu usanga bose twarabishe numva atangiye kuvuga n'ijwi rituje ry'impuhwe nyinshi ngo nabanye na so iso yangiriye neza abana banjye abarihiye amashuri n'uwemeruka gushyingira ne wamushyingiye nibakwica barakwica nabi reka nkwituri neza so yangiriye nkwice vuba vuba yumva aricyo yanyitura mukavuye k'impunzi n'icyari yakukamunye hari abantu ntabona uko nkubwira imana imunkura imbere ntumbaze imbaraga imana yakure arambwira ngo kariya muhanda uva kukamuye uva kukama nyine winjira muri uriya muhanda ujya mu gacura bwenge n'irukoma hari bariyeri arambwira ati arari epfo hari bariyeri y'abantu b'iwanyu mu gacura bwenge nuhagera barakumenya bakwice usa nka sokuru nta wakuyoberwa imana ibikora ukuntu muri ako kavuyo mba ndagiye ndahare nabonye byinshi imuhanga mu mujyi naboneye byinshi ndabyibuka muri iyo nzira yose ubwo urumva uko kurorongotana n'iki nge aho twacaga na papa n'amakamyo
muri zambiye niyo nzira nagendagamo niki ko ati ubundi kuramuka ntago ari byo byari gitangaza ahubwo wibazaga impamvu utarapfa kucyudapfa kucyutarapfa wumvaga umbese kudapfa sinzi kuntu nayivuga uko ndi kubivuga niba ubyumva gupfa wibazaga ima kukibwije napfuye ukumva ni ibintu bitumvikana kuko umuntu yarihishe nibyo kwisha bigeze urabutegereza urupfu tegereza urupfu ndabyubuka icyo giye twara njya kuva imuhanga byabimaze kuba kavuye n'iki inkotanye zirimo zihegera zihafata nino dukomeza umuhanda umva nyine twagendaga mu giri tugeze hariya mu ruhango ndabyibuka ravuga ati nta wucaha ukomeza gutya bakavuga ko batuwe n'uw'inyenzi mwitemo murangiza batwereka indi nzira ducamo abandi bagenda bagera iwabo ndi umwana mutoye imyaka 12 bagenda bagera iwabo makaritse iwabo nisiganjye nyine nambuka mwogo iyo filimi ndayireba neza ndagenda ndara ahantu bita ngo ku biraro byo kwanzamurambaho numvaga ariko bavuga wambutse mwogo aho nijoro nibwo nasanze n'izindi mpunzi turaho ngariko ntumbaze ngo kubatetse niki numva amafirimbi nijoro buri muna haguruka yirukukwe yirukukwe neno ndagenda ngo mu bisogororo by'ingurube urumva mu rutoki neno mbiguyemo mbivamo nicara mu kigundu cy'insina urumva ku bwabyo byanazamutse n'umunuko ni wose bari kwirukahana abantu niki neno banyura urumva ko ibyo bisogo bya nabivuruze niko navuga ndi kuvamo nda nahindutse byo uko ijoro uziko ijoro riceceka mana turagushimye watwongere igihe cyo kubaho n'amajeri agaceceka n'amajeri aya majeri ijoro riraceceka nta kintu gikoma hashize nk'amasaha nk'abiri atatu gutya ibintu byose byacecetse nibwo nahagurutse numva igikobe ne nambaye numva kirahoroba urumva no kuba umuntu atarya noneho kikubisamo na bya bisogure kiri kunyerera nkuru uri kivovo cy'insina ngira ngo mpambire kivovo cy'insina kibona nahari inzoka nkuru iyi tinyura mu kiganza isohorokamo ibintu byose byari byarahahamutse ubundi se ari kubirya iki fata inzira ndagenda bwake ngeze ku mugezi wa mwogo nayo cyo giye nkwambuka ngaruka ibutare rero umuntu yabonye byinshi uretse Imana yongera iminsi yo kubaho reka mvuge ngo Imana ndayishimye gira nibirebire ubuhamya kubutanga babugoye ariko dushima Imana iduha imbaraga zo kubutanga kuko aho Imana itugejeje ni heza njya nkunda kuvuga ngo Imana yanyumuye igikomere cy'agahinda ubundi agahinda ni kabi kaba mu ndiba y'umutima nta n'umudogiteri washyiramo igipimo ngo akure mazunguze ngo avuge ngo ndabona ufite agahinda gapima 39 Yesu niwe wabonye uburemere bw'agahinda nari mfite anyuzuza umwuka wera ubundi mu kubaho kwanjye mpora nishimye mpora nezerewe n'inyigisho ndi kwigisha usanga nkomeza abandi ariko mbakomeza kuko hari igihe nigeze mbaho ntakomeye Imana inkomeje niyo mpamvu nkomeza abandi rero dushimiye Imana imaze kutugira abo tumaze kuba bo tukaba turi abantu turi abundi sinasekaga nahoraga mpekenya nahoraga numva ko igihe kimwe ari agashya nzakora ariko nshimye Imana rero yampinduye nanjye ubu nkaba nkomeza abandi umva uzakura akagashya uretse shangazi wakijijwe akamu umutima ka akanganeza kanasengera ariko wumvaga umuntu umwanze mu buzima wumvaga umuntu umwanze ariko nshimiye Imana yaduhinduriye amateka ikaduha umunezero ikadukiza imitima yacu igakira tukaba abo turi b'uyu munsi hari ijambo ryamenyekanye cyane muri u Rwanda ryari ijambo navuga ngo ryari ryiza interahamwe hambere rya ijambo ryiza muri jenoside cyangwa na mbere yaho ijambo interahamwe ikoreshwa mu buryo nakwita ko ari ubw'abasore n'inkumi bafashije leta yabyemana ndetse na leta yakurikiye kwica abatutsi 1994 n'abandi navuga ngo batavugaga rumwe
na leta Habyarimana b'abahutu yumvise ijambo interahamwe mu mujyi wa Kigali bari bari ari beshi cyane wari uhari muhanga aho waciye n'ahandi atandukanye yumvaga ijambo interahamwe muri icyo gihe navuga ngo muri jenoside na nyuma yayo umvaga ikiteho nge ndazize uko nari ndi no muri uyu mujyi mbere ya jenoside kuva muri 90 urumva nari mukuru buri imyaka 9 ubutangiye kumenya 11 ku ishuri babahagurutsa mwavuga ubwoko bakakurebera icyarimwe akazi gahagaze ka papa nibwo natangiye kumenya ibiri kuba akajya yicara akatuganiza akatubwira uko dukwiye kwitwara mu bandi amaretse 93 bimaze kuba bikona bazanye ngo tuzabica bagafatiretereza bakazinyuza munsi y'imiryango bakarara bakaza bagatera mu rugo nyanibuka igihe cyabagatabazi bicwa icyo gihe habaye ibintu bibihari muri centre baraza batumeneraho imiryango bagira ngo badusohore mu nzu Imana icyo ni 93 ibyo ngibyo ntago biragera 94 iyo umuntu yumvise ijambo interahamwe ni haza filimi y'ibyo bakoze ukabibona gusa dushimiye Imana yaduhaye igihugu ngirumva nge ndi umushoferi nshobora kuvana saa saba z'ijoro nkagicyangwa nkagaruka ariko icyo gihe ryari ijoro ribi ryari ijoro ry'icuraburindi birakomeye kubivuga no kubisobanura gusa interahamwe utazizi uzumva mu mateka uziga mu mateka azaze twicare tubamusobanurire tubamubwire aho umuntu akwica mufite mwari muturanye yaryaga iwanyu yaragiriwe neza n'ibaze umuntu data yashingiriye umwana umuntu data ari hi amashuri ariko avuga ngo ndakwitura neza so yangiriye ngiyo neza na yindi ndakwica vuba vuba nkwica utababaye ubwo rero simuzi ibyo ari kunkorera nibyo ari kumbwira nguretse kambonye gusanga akabona sanga sogokuru ibintu byabaye muri iki gihugu biteye ubwoba no kubivuga no kubisobanura uretse Imana yahinduye amateka ko byenda kose kuva muri 90 za 90 ikintu kitwa ubwoko none cyane cyane ubwoko bwitwaga ngo abatutsi abahutu nubwoko navuga ngo ni umuntu rimwe na rimwe yabyumvaga n'uyu munsi ibyumva bisa naho biteye ubwoba wumva usubiye muri bya bintu navuga ngo utari byiza reka mvuge ngo harabaye nyaka utiruvunika uretse Yesu waduhinduye kandi igihugu cyacu katwigisha umwe n'ubwiyunge ariko nge nkubwiye ko nari ndi muri uyu mujyi kandi data umuryango wanjye uri mu bantu batangiye kugiraho ingaruka kuva muri 90 direct bakirukana abatutsi mu bigo bya leta urumva direct natangiye kumenya ibiri kuba urumva kubona umuhutu rero umuntu twumvaga yuko umuntu nibyawe muri genocide nibyo nari ndi gucamo nyine kuba umututsi umvuga ko ugomba gupfa isanisa umuntu agomba kwica iki umututsi niho baguhagarikaga kuri bariyeri bakwakaga ibyangombwa indangamuntu etse ko nge nayo banye ho hari kuri Nyabarongo banyatsi barambonye gusa batiwe ni inyenzi mwijyane kuri komine kujyana kuri komine rero kwari ukukuboha amaboko n'amaguru bagakubita bajugunya muri Nyabarongo uko niko kujyana kuri komine aho namu ni imbaraga z'Imana no kunkura aho ngaho n'uburyo yahanywe yakoresheje imbaraga zayo mu buryo bukomeye Gerard hari ubwo abantu baciye muri uriya mpande kankubashushanyiriza icyo gihe hari ahantu hari transfer ugiye kwambuka ikiraro uzabona hari imigano iriya migano rero ntago ari mu iriya migano iri kuri iriya transfer ntago iri mu yatewe ejo bundi hari n'ubundi na mbere ya jenoside hari ikigundu cy'imigano hari disposition y'ingabo zo kwa Habyarimana rero indi bariyeri ya mbere iyo foto ndayireba neza ntiwakubagirwa ibyakubayeho bibi yari iri hari kuri kariya kazu k'amatafari ya Ruriba mbere y'ukugera ku ruganda nyirizina rwa Ruriba tugeze hari kuri iriya bariyeri ubwo bakuragamo abagomba kwicwa nyine bakatwita inyenzi mukomeze tugeze kuri ya bari kuri ya transfer kuri ya transfer ndacyabasirikare
kwamwe kuri abare tuvuye haturikira igisaso aba ibintu by'ibibi by'ibibazo neno za ntera amwe zisubira inyuma zigiye kuri akavuye kari kuba ariko baduhereza babasirikare babasirikare no bagiye kuri position urumva abantu bumvisha ikintu giturutse ariko twicaho ngo nyine utegereje kupfa numvijwi lirambwenga mbari cyo gisorori birabisorori by'abasirikare urebona byabaga biriho ibyatsi cyebuka ndebe umvuganye nanjye ariko numvijwi ramwe ngambara icyo gisorori tarigifata ndacyambara numva ramwe ngo jya mu muhanda ugende abantu bamfashe ubwo abantu bari kwirukanka aho ngaho numva ni nk'umuntu ufashe ukuboko ngaruka mu muhanda mpamya neza kwese yari kumwe nanjye ni ibitangaza imana yari kwikore nene ndi bariyeri neza yari kukiraro neza ibyangombwa uwo bashaka kwica jugunya muri nyabarongo kubita bajugunyamo gutyo neno kuri uwo murongo numva njye rirambwiye ngo komeza ariko ijwi numvaga ibyo numvaga muri njye nahitaga nimvamo no gukomeza nkigendera nkigo mbese ngakora ibyo bimbwiye mbanyura ngo bite sha nabarambonye ndi mwene wabo n'igisorori imana indokora aho ngaho kuri nyabarongo ikoresha icyo gisorori nari nambaye ikibyatsi ndakomeza naraye ibishenyi niho nagitaye bucya nkomeza urugendo yanzira w'umusaraba nababwiraga rero kumva ngo intera hamwe kubona urupfu imbere yawe ko nta gusaba imbabazi ari wambaje ngo se umututsi nyine nibyo nyine uko bari umuntu yagendaga zikagomba gupfa ubukibaza impamvu utaragira gute utarapfa waje kurukuka gute waje kurukuka gute urumva urugendo rwawe rwabaye rurerure cyane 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 urwumva mu mujyi wa Kigali uza kwambuka uje mu majyepfo umuntu afite amatsiko kumenya ngo waje kurukuka gute byagenze bite inkotanyo zifata umujyi wa Butare niho narindi turi ahantu hitwa kumuyira cyo gihe niho narindi habaho kugaruka uko twabaye twe nka tubaho inzira nivugire gutyo urumva nyine muri uko kwisha nageze Butare mbana n'abantu babo none ntibari bazi ngo uvuye ahangaho ugiye ntibakuzi ariko mpajya n'ubundi uwo mujyi uri mufatwa neno tugaruka mu mujyi ingabo za Habyarimana zisohotse mu mujyi wa Butare inkotanyi zidusanga kumuyira kumuyira bazi igisagara ubwo bahise bahunga aho niho zasanze mu nkambi yari ihari tuhita tugaruka mu mujyi mbana n'umusirikare icyo gihe wamfashije kwiyubaka no kujya ngaruke muri Kigali kamvuge ngo Imana imuhe umugisha yitwa Kamala arahari abyumve ko musabiye umugisha yagize uruhare rwo kubaka ubuzima bwanjye niwe wandukuye niwe wanyubatsemo icyizere uko bimukaga yaranyimukanaga mbana nawe arambwira atera ubwo iwanyu hari I Kigali ndagira ngo usubire I Kigali ashaka n'uburyo magera ashakira lifti imodoka ya gisirikare ingarura I Kigali ni muri ubwo buryo inkotanyi nawe zasanze mu mujyi wa Butare ari kumanutseho bita muri duwani aho niho kumuyira ikindi kintu niyandetse ngo bigarukiraho ndabyuka ko muri za 96 ndi mu Kinamba yakomeje kujya nsanga mu Kinamba nkamwogereza imodoka umusirikare witwa Kamari ku asigari mu buzima busanzwe niwe muntu wa mbere wanyicaje kuri vola nanone hama imodoka aranyigisha imodoka ari mu muhanda na n'uyu munsi arankurikirana turaganira ni inshuti ya bugufi w'umuryango wanjye niwe wandokwe nongeye kubaka ubuzima bwanjye na perime fite ndayimukesha bigize mu ruhare ku giti cyanjye numvise umuntu wagize uruhare mukorokora umuntu n'ibintu bidasanzwe cyane ko hari beshi cyane baba bifuza kuba baragize ababo barokoka iyo ugize Imana ukabona umuntu wumva ngo yarokoye umuntu njye mwita intwari Kamari warakoze n'inkotanyi muri rusange zarakoze kuko uyu munsi ntabwo tuba tuvuga ibi ngibi ntabwo tuba tuganira na Theo ntabwo tuba twumva ubuhamya nk'ubu ngubu ni ubuhamya kenshi tujyaho umuntu akabona n'icyo abaza akabona n'icyo avuga kumva birakurenze nkibaza noneho nka Theo pastor wabibayemo biba bigoye cyane pastor hari icyo tujya twita ngo gusoma urupfu sito noneho abantu bari mu Rwanda muri 94 benshi bakubwiye ko basomye urupfu barwegere bakarubona neza abandi bamwe bakabyibaza se ugusoma urupfu ni gute nk'umuntu nk'uwo ngo wamubwira iki pastor namubwira ko gusoma urupfu ubu wicaranye narwo ubu gategereza kuki ukajya unika bakaba ngo wumve ko wapfuye
ugasangura cyahumeka urupfu ubundi gupfa umuntu agira ubwabo bwo gupfa ko kubutarapfa yego utarahura narwo umuntu agira urwoba bw'urupfu kuko ubutararugeramo ubundi yo warugezemo niba ari ikintu bari bukubite niba bari buteme ahubwo wibaza impamvu bitaragira gute bitaraba rero hari igihe n'umuntu agenda ukumva n'inzozi waterura umwana kwasi ubundi nje umuteruye mu bukwe sivu ninje uri gukora ubukwe wabona diplome ubuse burya muryango wo kwa Dio nize ninje mubonye diplome urumva we wakaba yuzi ko wapfuye uri aho ngaho byarangiye uri ariko se ninje we koko ikindi kiyagikomera buriya muri iriya minsi yo kwibuka iyo habayeho iriya gahunda nibwo filimi igaruka yose kagaruka yose ho kavuga ati nangire kanze mbumugabo mbumugabo iteka ryose numva maranira kuba umugabo kindi mu buzima bwanjye nabo tubana muri societe barabizi ko murana morali nabayeho nshaka kompa gahinda kanje sinzi niba ubyumvise nabayeho nshaka umuntu naruhukiraho Gerard ndamubura ikintu kibabaza ni ugukenera umuntu urumva ku ishuri ukeneye iki warakivugaga bakakiguha uyu munsi ndarya umukati bakawuguha cyogeza la grete ni ya kera yego pe france urumva naratemberejwe noneho ugeze no mu gihe ubwira umuntu ati ukeneye ko wagutega amatwi gusa ukamuneho ndamuzi reka mubwire ukabona ahubwo araguhunze ibibazo byawe ni ntabishinzwe ntabikeneye rero nshimye Imana ko nanjye ubu ndi umugabo ahubwo ntega abandi amatwi kugira ngo baruhuke baruhuke nigeze ngira telefoni igashiramo umuriro ari ukumva radio no gucana itoroshe gusa gatoroshe none rero kuki ngiye ntatega abana amatwi ngo byibuze baruhuke baruhuke nshimye Imana yanamaye n'umudamu unyumva tubanye ni umubyeyi yambereye mama ambera mushiki wanjye yabaye byose mu muryango ni Imana yanyubakiye Gerard rero umuntu arwana no kuba umugabo kandi dushimye Imana yuko umuntu ari kugenda bigeraho ariko ni urugamba ni ukwiyemeza iyo ubonye amafoto niba waragize impanuka ukayabona ry'umuryango wawe ku nshuro ya mbere uyabona wagize amarangamutima ki wari umeze gute ntayo nabonye nta mafoto y'umuryango wanjye ahari ni ishushiza muri njyewe ya mama niyo yonyine ihari ariko ibintu byo mu rugo byose nta mafoto nayo gera nayo nagenda mu kandi gusa ikintu Imana yankure kidasanzwe n'abantu benshi bajya bakunda kumbaza ku kinkunda kubivuga njya nkunda kuvanga abana banjye dusa ngo basana se iyo ndi kwipresenta Imana abana banjye yagiye ibama bahu baza basa nabo mu muryango nukwa umwana wanjye w'imfura w'umukobwa yaje ari sogokuru ku buryo umuntu uzi shangazi wanjye iyo umurebye ugira ngo turase ariko umuntu ubonye shangazi ahita avuga ati bise bibaho yaje ari fotokopi ya shangazi na sogokuru rero umwana wanjye wa kabiri w'umuhungu aza ari fotokopi ya mama uburyo ntabona uko mubwira uwa gatatu noneho uwa gatatu tugiye gukurikiza yaje ari fotokopi ya papa urumva ubwo urumva yene no turasabirenze rero ibintu Imana ikora irashumbusha pe Imana yanyomeye ibikomere impa abana bazi umwe asimbura uyu ndasimbura ubwo ni ukuvuga ngo iyo mbonye umukobwa wanjye w'imfura mpita mbona bashiki ba papa aribo bashangazi banjye bapfuye mbona sogokuru nabo n'uwo muhungu wanjye wa kabiri mpita mbona mama nabona
ako gato na courage gafite no kunukaba gakanika ibintu byose usize legitera wasanga yifunguye kandi ku myaka itatu ibintu byose abafungura hahita mbona papa muri za motera ari gukanika rero urumva rero imana yarashumbushije nundi ngiye kubona nawazaza sanasa imana yo muri bikomere ndashima imana yanyumuye ibikomere Gerard imana yanyumuye ibikomere ndayishimye ndayishimye noneho ikintu kibabaje Gerard uretse nibikomere bya genocide hari nibikomere by'ubuzima hari bikomere by'ubuzima kandi nabyo bikaza ari zangaruka ari bya bindi bigenda bishibuka nubundi bigenda bishibuka shatse umudamu nta udutekesheje numvaga abandi barabatekesha twe nta wadutekesheje twarirwarije twarirwarije urumva Gerard rero umuntu afite udushya twisha aba yarahuye natwo tukaza ari udushya mu buzima ariko ari ibikomere rero habayeho n'ubuzima bw'ubukene n'iki nabyo biraje biradukomerekeje urumva amaze gushaka ntawe ndi bubwira ubundi no mu muryango byuza bati byakome nubwo ntawe ugushinzwe ariko byuza ufite umuryango ufite umuryango hari nukubaza ngo se muri iminsi meze gute ko naguheruka wewe nindi uri bubikubaza se ngo nago ntago nguheruka nta muryango uri buterane wenda nguze mu muryango wabone warazahaye niba ari ibirori mwahuriyemo umuryango uziga ku muntu wabo uzahaye wewe nta biro ruta nta birori by'umuntu nakuta wenda ngo bazakonera mu birori urumva rero umuntu afite ibintu byinshi byagiye bimukomeretsa ariko njye ashimira Imana yampaye umudamu akamerekeza muri ibyo bikomere mu bukene ntago yantaye mu kubyara ntahembwe ntago yantaye njye nibuka ibintu bimwe byankomerekeje ahantu nabaga nkodesha madama twita uyu mwana wa gatatu tugiye gukurikiza noneho uri uvuye ku ibere yararwari sehashka na ari kumuhima icyo gipangu twabagamo hake gifite botike njya kwikopeshayo rejya namubwira ati wamba arabizi neza ko madama twita inda y'amezi umunani uwacukije arimo serumu kwa muganga nyamwe wambaruka nkupfa umuceri n'ibirayi n'akadobo kamakara ko nzakwishyura ahita ngo paste ngo nta biryo by'ideni bihari yongeyeho ngo iki ngo paste nta biryo by'ideni bigize gute bihari we nashobora kwibaza se paste muri ADPR ntiyahembwaga ubwo bukene buri ndo bugeraho narahembwaga rwose Gerard pasteur muri ADPR member ariko nyimara kuba pasteur natse avance sirisareri mbonye umushahara w'ukwezi naye ngiye kugenda ngura ikibanza nzuba kurumva ko mfite plan yo kubakira umuryango nino ba ni ya mafaranga mpembwe bakata avance sirisareri nk'abakozi bakorera umushahara barabyumva nakwishyura inzu hagasigara 15 nguko uko ubukene bwakomanze rero mu rugo burinjira ibaze rero umuntu kukubwira gutyo baradusezera kwa muganga dusigarana 200 twishyuye ibitaro tugeze mu rugo madame ajya kuri botika agura biskwizi zari hamu avoma amazi ku gikombe kuri robine araza zitobera abana barizo barya twe turasinzira urumva rero ubwo ni urugendo rw'umubabaro nanjye mba icyo gihe navuga ngo iyo mba mfite ababyeyi byakageza ahangaha wibuze bakageza icyo banyoherereza ntawe ndi bubwire ariko Imana igira neza mu gitondo ikoresha umuntu araza numva aramamagaye nko mu masaa atatu ati pasta ati ndi hano ku muhanda ngo nutware ibintu nkuzane sanga azanye agafuka k'umuceri azanye ibirayi ama n'ibihumbi 30 aravuga ngo ugende ugura amakara ku mutima ndavuga ngo uretse n'amakara n'inyama ndazigura ndebe ko iminsi yisunika shimye Imana rero kandi uwo muntu nawe Imana imuha umugisha naho ngaho Imana yatangiriye gufungura iratubwira ati igihe mwasonze kirahagije ngiye kubaha ibiryo Imana idiha ibiryo aho twasebeye aho twababariye jera ni Imana idutabariye ni Imana ihinduriye ubuzima ni Imana igiye yagura umuryango unanjye ndi mu bantu bari kubaka nk'abantu hari rimwe na rimwe njye mbona ubuzima bw'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi nkavuga nti muri intwari mugira ubutwari cyangwa hari ubutwari runaka muba mufite muri mwebwe butagirwa n'undi uwo ari we wese kuba udafite umuryango kuba udafite umubyeyi kuba udafite umuvandimwe kuba udafite nuvukana n'umubyeyi wawe cyari ikintu nabwo ngo kigikomere
umuntu uwari wese atakumva ubyumva umuntu uwari we wese atakumva cyo byagusabye imbaraga nyinshi cyane byanze kunze kugira ngo wakire ko mu bukwe bwa papa dahari mama dahari nta muntu nawo hari kugira ngo ubyare ntuhembwe byagusabye imbaraga zidasanzwe ntago byakoroheje ikintu cyangoraga cyambere no kuba mu bukwe bw'abandi bavuga ngo umuryango kwa kanaka no hagoroke habona barahagurutse nero nge ntangira kwibaza ese ni bavuga ngo umuryango kwa nkura jatone stone dad duhaguruke nzahaguruka nge nyine bizagenda gute koko rero hari ibintu wiyakiramo bitaranaba ubwo rero ngewe mu bukwe ndari naramaze kwiyaki hari n'ikindi rero ndi pastor abasore bajya baza gutangiza imishinga y'ubukwe mu byo tubabaza cyambere mu buryo bwo kugira ngo tumenye ko bamenyane tubaza umukobwa se umusore yakujyanye iwanyu kujyanye iwanyu wagezi wabo rero nge nari kumujyana he na pastor niri wabimbaza kuko arabizi ko nafite aho umujyana ahubwo aramubajije ati uramizi neza yamubajije ibibazo bine jambo rya mbere amaje urabizi ko Theogene ari impfubye atagira se na nyina aravuga ngo ndabizi jambo rya kabi urabizi karara mu rusengero atagira haba ndabizi jambo rya gatatu urabizi neze yuko nta nikinagira ati ndabizi ati none sura mwemera rya karati ndamwemera haradusengeraga imana izadushyigikira urumva rero gutaha ubukwe bw'abandi bavuga ngo umuryango kwa runaka nuhaguruke ntaramubwiye ati ntibabivuga nzahaguruka njyenyine uzihangane n'ubundi naho nakujyanye ariko muri Kristo Yesu hari umuryango baravuze ngo umuryango wo kwa nkureje atoneste nuhaguruke narakebutse mbona abapasiteri n'amakaruvati ndakebuka mbona abamama bambaye ibibubu bambaye ibitenge barahagurutse numva ubwuzu numva umunezero ndavuga ati nubwo data na mama ntabahagurutse muri aba ariko izina rya data riravuzwe muri iki gisharagati sinishingiye nkoze ubukwe izina rya data rihawe icyubahiro muri iki gisharagati ntabwo bavuze ngo umuryango wasigaranye Theogene baravuze ngo umuryango wa nkureje atoneste nuhaguruke urumva nuwasabaga nuwavugaga ijambo yaravuga ati natumwe na nkureje atoneste aho nice nkavuga ati amena data waruhukiye arayibona ko umuhungu we muhesheje iki icyubahiro rero mu bintu bikomeye bibabaza bibaho ni igikomere cyo kwitwa impfubyi niyo waba umukire niyo waba dogiteri ni dogiteri w'impfubyi ntaho wabihungira ubundi pasiteri we Theogene we wa wundi w'impfubyi ntaho nabihungira naho nibyo kubana nyine nibyo nyine umuntu ugera ugasa nabyo uretse no kubyakira ubundi bisaka ikintu usa nacyo usa nacyo bisaka ikintu usa nacyo mbwira abantu badukurikiye niba uri impfubyi usa nk'impfubyi nyine ubyemere kuri impfubyi ntawutetaho ntawusekaho ntawutura agahinda kawe gatura imana amarira uyisegure agahinduka iyorose ubane nako ujye usenga imana niyo yomora icyo gikomere gusa ukaba umugabo ugasekera imbere y'ushaka kurira ugaseke mbese ukishakamo ubutwari ukiyemeza nta kindi ninde suri bukubwire ngo ciraha mama ninde suri bukubwire ati komera nukubwira n'ikindi ibi bihe turimo ubu turi kuvuga ariko iyo bigeze muri ya minsi ijana niyo ucecetse aba ati hari ahantu hamwe nayo wereka mbivuge mayoboye umudiyakoni umwe wanjye ndabona ariko nawe uri kunkorera ibi ngibi uri iwacu rukoma Gerard uzi ukuntu yashubije namwe ariko nawe iwacu rukoma unkoreye ibi ngibi ahita ngo ngaraga turi abakiga bimukiye induga ibaze kugira ngo umuntu agusubize gutyo ubuhamya bwawe arabuzi azi ko wasigaye wenyine ubwo icyo ukora ni iki ushaka uburyo umuva imbere
sinzi niba icyo kintu cyumvishe kandi nejo bundi nta myaka itatu irashira imyaka itatu nayo irashira rero urumva uwo muntu kumuyobora bisaba kutamwere kumubabaro wawe kuko nta ushinzwe ahubwo uhorana morali imbere ye uko niko kunesha uko niko gutsinda uko niko kubintwari no kuba umugabo umuntu yawe na byinshi byadukomereye niyo mpamvu mu buzima bwanjye tushobora kuzigera ubona rangaje umubabaro wanjye ngo nkukwereke uko manzi ko ndi kugutetaho nubwo kabiri we dukoranye ikiganiro cyambere cyo ku televiziyo Rwanda n'iki ngiki dukoranye muri kano kanya ndakubwira ngo ukomere kandi ko byenda kose ku impfubyi ntaho zabihungira nyine ako bibaye umugabo komeza umugabo kandi mubwize ukuri ko ubera urugero benshi cyane niba ikintu cyambere cyiza mu buzima no kubaho ufitiye akamaro societe ufitiye akamaro isi warakoze kuba wowe kandi wakoze kuba natwe mu kiganiro tewe ni ukuri murakoze cyane turabashimiye uburyo mudukomeje ngira ngo nanjye nagiye nkora ibiganiro henshi ariko ndumva mbashije iyo umuntu abonye umwanya wo kuvuga burya no gukira biba birimo mu bijyanye n'isanamitima yote bihugurirwa ni ugufasha ku umuntu akabona uko avuga twe rero akenshi hari igihe tufasha abandi ariko tutabona natwe abadufasha tutabona abadufasha ariko ndumva uyu mwanya nanjye hari icyongeye kunyubaka ngira abadukurikiye ko dukwiriye kuba abagabo tukiyubaka ngira impfubyi ingenzi zanjye ko ntawe udushinzwe urishe iyubake sekera imbere y'ibishaka kurira ngere ndisubiremo ejo hawe ni heza aho ababyeyi bacu baruhukiye mpamya neza ko banezezwa n'abo twabayebo haranira kuba umugabo gerade imana iguha umugisha merci.